akimara kubona ubutumire bujya muri Canada nibwo yegereye telefone yarayiterura ajya ku rukuta rwe rwa Instagram ahita yandikaho ibyo byose arangije ariko ubwo abyandikaho we n'umugabo baramaje gusezerana imbere y'amategeko ivanga mutungo kandi babisezeraniye mu Rwanda. Turi kumvikana mu Rwanda so babikora yego. Noneho umva ikintu cyabaye aho hantu twasesengura yanditse ubwo butumwa ruko amaje kurira indege ageze muri Canada. Noneho mu kugaruka we arasigara hagaruka manager we na wa mukobwa wundi baririmbanaga bavukana asigara mu gasozi wasigara mu gasozi noneho twibaze ko yari yatumiye muri Canada aho muri Canada yasigaranye nande ninde bari bafitanye communication y'ahari burare y'aho azaguma. None ikindi twibaza iki kintu aho kirashinga umuhate kirazira no kuvuga iyo bikoze gutyo usa nkaho utahawe briefing na nyogosenge no kuvuga ushobora no kwaka divorce byo wakwikora kose umugabo ntayiguhe kandi akakuzirika burundu ntuzagire nibindi wimarira nyese bwana barafinda nuko uturugo ukagenda gutyo kandi yari yaguhaye uruhusa keretse nimba yaramuhaye uruhusa bakumvikana umva ahantu usesengura garuka azagaruka abazagaruka wagasigara ibyo nimba we yageze yagahindura gahunda akandika ku nkuta za X ikindi agatanga ubutumwa bwako kageni atarabubwiye umugabo bashakanye akabubwira isi ni kindi kibazo. Umva kandi tusesenguraho ibyo byose byamukorerwaga niba koko ibivugwa ari byo ndongera hako kana kuki yavuye mu Rwanda atabimubwiye yamara kuri indege ageze ibwota amasimbi akaba ari bwa byandika bamaze amezi 3 basezeranye umugabo amaje kubahereza inzu yari yengo yubakiye umuryango nyina iki ibyo ntiwabitinda ibyo byaravuzwe nibiki kuki ibyo bita atamubwiye ibyo byose amuhohoteramo bari mu Rwanda akabyandika ageze hanze banagaruka abandi we akagumayo aho hantu urumva nta kintu kirimo cyangwa se yaribese hakaba hari uwafashe kubikoresho by'ingwekazi hanyuma mukorogo ikarenga iyo yarasanzwe amenyereye kikaba bagasaza Afrika umuntu yabasaze za Afrika niko bigenda buri usaza Afrika yasaze za Afrika yose irasaranye ubwo no kuvuga ngo hari umuntu yageze muri Canada asaza Afrika y'epfo yumva ntiyasubira muri Afrika ya ruguru ibyo bijya bibaho ku bakobwa ego babashushe bafite amaraso ashushe kandi nubundi niyo yabana n'uwo memushozi nubundi asanga urwishe yankarukirimo kwakubara imibare mibi niyo mpamvu abakuru babaga begerwa bakabanza bakakugira inama wasanga y'amahwa mbese ni nk'umukomando wa special force marine na infantry na air force yugiye ku rugamba ugahura n'inzitani y'umwanzi mukeba wa mugigira ushakisha ubukoryo wikura muri icyo kibazo ntabwo uzahamagara muri headquarter ngo nguye mu gitero cy'abanzi kandi abona ari miliyoni kandi sindi buyikire we shakisha uburyo ubatega ibisongo ubatega ibikoresho byose ubakoreshe ka mukirenge bose ubararike hanyuma utsinda urugamba ubahamagara ubabwira kibazo nagikemuye ahubwo. None ikintu tureba cyo abantu barimo baravuga ko uriya mugabo wamushatse yaba yaragambaniwe dore yuko atumva n'ikinyarwanda nibi tuvuga ku mbuga nkoranyambaga ngo ntago abasha kubyagisesenga urabivuga wiki oya kuba atabyumva yashira muri translator Google ahita byumva ubu ashobora kuba yarabyumvise byose muri satellite ubu zarabikemuye biba bikemutse cyane ushobora no kwandikamo amazina ye yose hariya muri AI bigahita byiromarika bikaza kandi ibyo uri arabizi nk'umukire nk'umuntu uzi ubwenge wize ibyo nibyoroshe arabizi ibyo gushaka amakuru ku muntu ni ibintu byoroshe ntabwo biruhanyije ntibigorana biba byoroshe cyane rwose. None se umuntu wumva ko ukeneye inama yawe wagira Vestina n'umugabo niye cyangwa se n'uyu mugabo niba kukurikiye abasha kuba yashyira mu byuma bigatranslatinga niyihe nama wamugira muri situation imeze itya kuko ari mu gihugu kitari n'iki wabo
oya bareke kuvuga aby'amabanga y'urugo rwabo, yaba umukobwa yaba umuhungu. Amabanga ni aya babiri, ntabwo ari aya batatu. Uwa gatatu agufasha kuyakwirakwiza no kugusenyera urwawe, akavaho akazana n'umuhoro akagutiza ugasenya. Bityo rero ineza y'umuntu niyo imutera gukundwa. Nimba yaramutoranyije mu mamiliyoni, akaba ari we wasohorotse mu mamiliyoni y'abanyarwanda n'abanya East Africa n'abahihe, agaturuka West Africa akamugira icyizere, akamugira ubuntu, akamutoranya no ku isi yose, ashingiye ku mugabane wa Afurika, yahita aca bugufi akabana n'umuntu we akiri kare, ahubwo kandi bakabana bakibanira. Ibisigaye byose barababesha. Urugo yukirugeramo umwaka wa mbere uhura n'ibigeragezo, amezi ya mbere uhura n'ibigeragezo, imyaka 2 uhura n'ibigeragezo, wabyara umwana wa mbere uhura n'ibigeragezo, n'umwana wa kabiri uhura n'ibigeragezo, uwa gatatu biba bitandukanye na babandi ba mbere, bitangira gukendera ku mwana wa kane, n'uwa gatanu, n'uwa gatandatu, n'uwa karindwi. Naho ibyo bigira bajya mu ngo bagira ngo ni website n'imbuga ngari yo gusura, bacire hasi birarura. Bityo rero bisaba kubahana kuri iyi si, kuyibaho rero n'ubufinda. Mu minsi ishize rero nanone tugana no ku musozo, hari umumama navuga ko umufiyemeri ngire ngo nta mugabo agira, yagaragaye ku mbuga nkoranyambaga arimo aravuga ngo ni indaya ya Yesu, ngo Yesu ngo yamutereye inda mu kibaya, ngo nyine yavuze ibintu byinshi cyane. Abantu baramuhagurukana bati waba indaya ya Yesu gute? Bati Yesu yaguteye inda gute katigeze arongora? Yesu ko yarinze ava ku isi ajya asubira mu ijuru akiri imanzi, bite? Ndumva nibyo ari nkaho baganaga, ari nkabyo bamubwiraga ko Yesu yasubiye mu ijuru akiri imanzi. Uwo muntu wavuze ko ari indaya ya Yesu nawe ko yavuzwe cyane, ushobora kuba wenda utabikurikira kuko we wibera muri politike, ariko ibyo byo wabyanzura gute ko umuntu ngo yatewe inda na Yesu, ngayimuterera no mu kibaya ngo ku gasozi? Afite umugabo se yashatseho? Ntabyo nzi. Ubwo ni ukuvuga uwo muntu kuba yakoresha iyo tekinike mu iyobokamana ni giga ziri hejuru, ahubwo zirenze abamutega yombi, kuko Yesu ni umugabo w'abapfakazi n'imfubyi n'abakene. Bityo rero bitewe n'ibibazo byamuranze yanyuzemo, n'ibibazo n'ibisubizo atwita, ashaka kuba atwita ibibazo byinshi. Umugabo rero wo kubimukiza, umutura imitwaro imuremereye ari Yesu. Bagezeza aya magingo rero akihumeka gitera igeri, ubwo ahakesha Yesu. Reka mbaze nkubaze, bitewe n'ubuzima umugore w'umuntu yaturutse, umugore wawe saba ari umugore hari ubwo bari indaya? None rero uwo mugore niba wenda tuvuga umugore wawe yakwita indaya Yesu? Byashoboka, biterwa n'uburyo ashatse kubigoragozamo kubivuga. Ashatse yabivuga kuri indaya, ariko kuri Yesu ubwo urumva bifite definition. Nta kibazo nabyo, kandi Yesu atarigeze yarongora. Nibyo rero ni ukuvuga, ubwo sejo n'ejo bundi navuga ko bari bakundanye, yamusabye yanakoye, Yesu agapfa ari ingaragu kuriye, ubwo nawe bazamutera amabuye, ko bavuze ko Yesu ari umugabo w'abapfakazi n'abakecuru. Ibyo ndabyemererega, ibyo ndabyumva, ko ibyo babyakire n'ibindi bazabyakira. Akuburaya se iyo atavuga ngo ndindaya, iyo avuga ngo ni umugore wenda wa Yesu, akareka kuvuga ngo ndindaya ya Yesu. Yashaka n'Imana ikoresha umuntu kugira ngo atambutse ubutumwa busasagare ku isi yose. Nkuko naze ndikoroza mvuga ndi umuruda mukuru, nta muntu ushobora kuza ngo abivebe ngo abitindeho. Oya, ni ukuvuga nawe ni ukuvuga buriya nibwo buryo buri muntu agira inyogo ye muri iyi si. Yes, reka mbasuze kandi mbaha ikaze mwebwe mukunda kandi mugakurikira Umurwa Live TV, aho muri hose ndabifuriza kumererwa neza cyane. Nitwa Karabo K'Imana, ndabasuje abantu muri hirya no hino ku isi. Chimere Jafeti uri ku buhanga bw'ibyuma. Rero nkuko mubibona hano ndi kumwe n'icyamamare, umunyepolitike wigenga yitwa Barafinda Sekikubo Fred, benshi muramuzi.
yagaragaye arimo ariyamamaza avuga ati n'iki mwarabibonye. Nuko reka rero ntangire mwakira kuri kamera z'Umurwa Live TV. Ikaze mu kiganiro bwana Barafinda. Ikaze ndaryakiriye neza cyane, namwe nkaba mbakiriye nkakira n'abanyarwanda n'abanya East Africa n'abanyafrika n'ikiremwa muntu ku isi yose, nkakira abaruda n'abarudakazi n'uturuda duto tutarafatiranga muntu. Bityo rero bose basharinge kino kiganiro, bakirayikinge, abasubscribing, abashasha bashabu biyongere, hanyuma batere comments bagira icyo babivuga, abashima n'abanenga bose tubahaye ikaze. Urakoze cyane. Abantu mwese mudukurikiye mushyire ku mastati yanyu, Instagram zanyu, X zanyu, YouTube channel zanyu, mudupiningira ahantu hose ikiganiro kibe ikiganiro kiri rusange, buri muntu wese akibone kimugereho kuko isi yose. Ikiganiro tugiye gukora hano nimba turabagabo niko ibintu biteye. Nuko Barafi, yego, mu buzima busanzwe ariko nizere ko umeze neza. Urebe inyuma niyo naba merewe nabi, ntabwo napfaga bivuga, ntabwo napfaga bivuga, abo mbibwira barabizi, n'ubundi ngendera ku bugenge. Birumvikana umuntu abariho atariho, ariko akarangwa no kwihangana kubera Imana. Yego. Hari amakuru menshi rero ari muri iyi mihanda. Yego, tugiye kuvuga ku makuru agiye atandukanye, turinjira turahera muri entertainment, ariko tuze no kujya muri politike kubera ko n'ubundi niyo ukoramo, niyo wumva cyane kuruta ibindi byose. Barafi, reka duhere hano mu Rwanda. Hari umukobwa n'abana babiri baririmbana, harimo uwitwa Vestina ndetse n'uwitwa Dorcas. Aba bana n'abana batangiye umuziki vuba, imyaka myinshi bashobora kuba bamaze muri uyu muziki ntirenga imyaka 5. Ubu babaye ibyamamare. Ubu tuvuga n'umwe ari muri hariya muri Canada, yasigayeyo, undi aragaruka. Bari bagiye ari babiri bagiye mu bitaramo bari bafiteyo, umwe aragaruka undi ntiyagaruka, ariko wagarutse yagarukanye na manager we, uwundi asigarayo ariko asigara manager we adasigaranye nawe. Icyo nabyo naho twashyiraho question mark. None rero aba bana ndabita abana kubera ko n'imyaka bafite n'abana. Umwe muri bo yagize gutya mu myaka y'ingire ngo ntagirenze 21 gutyo, abagize atya ashatse umugabo. Akimara gushaka umugabo ariko bibubwiru, kubera manager wabo witwa M Irene niwe uba managinga, aravuga ati ntihagire umuntu uza gukamera ubukwe n'iki. Ariko kubera ko harimo amakamera yayandi yo mu nzu, arabikamera baza kubishyira hanze. Hari n'abandi bantu bamwe bari bagiye bafata utuntu dukeya by'amahushuka babishyira hanze, turabimenya. Nyuma yaho bahita bategura intuza gusezerana ibyemewe n'amategeko. Ubwo aho ngaho byari ku murenge, bategura gusezerana ibyemewe n'amategeko, barabanye mu gihe kitararenga amezi 3 babanye. Umwana ejo muri twabonye kuri Instagram yandika ngo iyo mbimenya ntago mba naririwe nshaka, cyangwa se ntago mba narahubutse. Urabivuga wiki, baragukurikira abantu benshi, ni icyamamare. Ibyamamare byinshi birimo biratangaho ibitekerezo nk'inararibonye mu bubatsi ngo muri politike no mu buzima rusange. Urabivuga wiki? Ariko kubaka urugo sobukerarugendo. Iyo ujya mu kubaka urugo bitandukanye n'ibyo wakuriyemo. Kubaka urugo usa nkaho uvutse bundi bushasha kuri iyi si. Icyo ndacyemera. Iyo ugiye mu kubaka urugo, niyo mpamvu habagaho ba masenge bakubanzaga bakakwigisha kugiye ku rugamba, aho usabwa kuzashinyiriza mu bihe byiza nibikomeye. Bityo rero utagira nyirasenge arisenga. Ni muri urwo rwego rero nta kuntu ushobora kujya kwa divorce uburi kurema amateka. Ntago bo turamenya ngo bari bwaka divorce, ahubwo ikibazo gihari uburi kurema amateka uko byagenda kose, n'amahane n'amakarikari, igitugu n'igituzi byo wiyakwikora byose. Reka twibaze, kuvuga nuramuka uko zikosa rito rizabyara ikosa rinini hazaza. Ibyo bari gukora biri kubaranga, nibakura bakabyara abana, aba bana ibiri kurango abangaba bizaranga abana babo, bari kuremera abana amateka bo bazabibaruka. Reka twibaze
history repeats itself. Umva Nibasenya nk'urugero nk'uko wari ubivuze ngo batamaranye amezi 3, ni ukuvuga umwana hazajya kubyara umwana uwari wese, uwo mwana nawe nakura agashaka, nawe agashaka urugo, ntazarenza iminsi 100 nawe adatandukanye niwe azashakana nawe. Rero amateka bayitondera. iyo ni inama ugira Vestine. N'abandi bose babyumvireho. Mbo noneho ndagira ngo dusesengure kuri iki kintu. Umuntu abana n'undi amezi 3 agahita amenya ingeso ze from A a Z. Ntibibaho. Kandi ikindi ugomba kumenya nimba uri muto ushatse umukuru murangana se, umurushaho imyaka miki. N'ubundi uwo mugabo yashatse ni umunyaburokina Faso wo kwa Batarawore nyine ni wo muri icyo gihugu cyaho. Uwo mugabo ni mukuru mu myaka y'umurebe ubona aruta ku kana k'agakobwa. Twibaze ngo amezi 3 umukobwa yaramaje kubona ingeso z'uwo mugabo, kuko ngo biranugwanurwa ko ngo uwo mugabo ngo yamuhozaga ngo konkeke ngo nibiki amezi 3 watangiye kubona umuntu kagoza ku nkeke. Yari afite sex experience y'abahozwa ku nkeke, abizi uko biba biteye cyangwa nuko zubakwa n'abakuru n'abakurambere nuko byagenda. Wagira ngo yubatse ingo nyinshi ku buryo yasanze urwuri yarutandukanye n'izo yavuyemo. Ibyo se yabikuye. Kuvuga kubaka urugo ugenda utadandaraje, ugenda wese ukarangirira mu rugo neza, ugahama mu mabanga y'urugo, ukirinda kujya kubwira rubanda ibiri kukubaho, ibiri kugushikira. Wasanga ari n'ikiremba, ntabwo bivuga uguma mu rugo rwawe. Uwo ni Vestine ubwirwa. Ni ukuvuga uritonda. Ubwo niba yarasanze umugabo wari ikiremba yarakwiriye gutuza. Icyo yari gukora yabaho akajera imitungo, akajya afata imitungo, akajya asabira iwabo babubakire bene se bene nyina, akazana iterambere mu Rwanda yitonze gake gake. Nyuma y'imyaka ingahe akamubwira tujye kwa muganga twipimishe bamenye ikibazo mfite, kandi ukabyihererezaho. Ntumushinze ngo tumenye ikibazo ufite, agifite ate se wakimanyita nimba se kiri kuri wowe. Ahubwo rero nicyo gihe ukamubwira tugende turebe ikibazo mfite kuki ntabyara, none turebe. None bakabikora muri ubwo buryo bwa maximum discipline, kinyabupfura gihanitse. None icyo gihe cya kibazo bakagitahura, akavuga umugabo ntabyara. None bakajya inama tubigenze gute ko kubyara kana ari ngombwa. Yahakana yavuga twasezeranya Karamata mu bubi na bwiza tuzabane gutyo. Akemera akabana gutyo. Yajya kujya impaka no kuteza impagarara se mu rugo ku muntu mwasezeranye koko. Urakoze. Bwana Barafinda, akimara rero kugera muri Canada, ibyo byose ngo yarabibonaga ari mu rugo, ariko akimara kubona ubutumire bujya muri Canada nibwo yegereye telefone yarayiterura ajya ku rukuta rwe rwa Instagram, ahita yandikaho ibyo byose arangije. Ariko ubwo abyandikaho we n'umugabo baramaje gusezerana imbere y'amategeko ivangamutungo, kandi babisezeraniye mu Rwanda. Turi kumvikana mu Rwanda se babikoreye. Yego. Noneho umva ikintu cyabaye aho hantu tubasesengure. Yanditse ubwo butumwa ari uko amaje kurira indege ageze muri Canada. Noneho mu kugaruka we arasigara, hagaruka manager we na wa umukobwa wundi baririmbanaga bavukana, asigara mu gasozi. Wasigara mu gasozi. Noneho twibaze ko yari yatumiye muri Canada. Aho muri Canada yasigaranye nande? Ninde bari bafitanye communication ya hari burare yaho azaguma? None ikindi twibaze iki kintu aho cyashinga umuhate. Kirazira no kuvuga iyo bikoze gutyo usa nkaho utahawe briefing na nyogosenge. No kuvuga ushobora no kwaka divorce byo wakwikora kose, umugabo ntayiguhe kandi akakuzirika burundu, ntuzagire n'ibindi wimarira. Nese Bwana Barafinda, nuko uturugo ukagenda gutyo, kandi yari yaguhaye uruhusa, keretse nimba yaramuhaye uruhusa bakumvikana. Umva ahantu usesengura, abazagaruka wagasigara ibyo. Nimba we yageze yagahindura gahunda akandika ku nkuta
za X, ikindi agatanga ubutumwa bw'ako kageni atarabubwiye umugabo bashakanye akabubwira isi, ni ikindi kibazo. umva kandi tusesenguraho ibyo byose byamukorerwaga niba koko ibivugwa ari byo, ndongeraho ako kantu. Kuki yavuye mu Rwanda atabimubwiye, yamara kuri indege ageze ibwota amasimbi akaba ari bwo abyandika, bamaze amezi 3 basezeranye, umugabo amaje kubahereza inzu yari yengo yubakiye umuryango nyina iki ibyo ntiwabitinda, ibyo byaravuzwe nibiki. Kuki ibyo atamubwiye ibyo byose amuhohoteramo bari mu Rwanda akabyandika ageze hanze, banagaruka abandi we akagumayo aho hantu, urumva nta kintu kirimo cyangwa se yaribese hakaba hari uwafashe ku bikoresho by'ingwekazi, hanyuma mukorogo ikarenga iyo yari asanzwe amenyereye kikaba bagasaza Afurika. Umuntu yabasaze za Afurika niko bigenda buri usaza Afurika. Afurika yasaze za Afurika yose irasaranye. Ubwo nukuvuga ngo hari umuntu yageze muri Canada asaza Afurika y'Epfo, yumva ntiyasubira muri Afurika ya ruguru. Ibyo bijya bibaho ku bakobwa, ego babashushe bafite amaraso ashushe, kandi n'ubundi niyo yabana n'uwo memushozi n'ubundi asanga urwishe yanka rukiyirimo. Ni kwa kubara imibare mibi. Niyo mpamvu abakuru babaga begerwa bakabanza bakakugira inama, wasanga y'amahwa. Mbese ni nk'umukomando wa Special Force, Marine na Infantry na Air Force. Iyo ugiye ku rugamba ugahura n'inzitane y'umwanzi mukeba wa mugigira, ushakisha ubukoryo wikura muri icyo kibazo. Ntabwo uzahamagara muri headquarter ngo nguye mu gitero cy'abanzi kandi abona ari miliyoni kandi sindi buyikire. We shakisha uburyo ubatega ibisongo, ubatega ibikoresho byose, ubakoreshe kamukerenge bose ubararike, hanyuma utsinde urugamba, ubahamagara ubabwira kibazo nagikemuye. Ahubwo none ikintu tureba cyo abantu barimo baravuga ko uriya mugabo wamushatse yaba yaragambaniwe dore yuko atumva n'ikinyarwanda, nibi tuvuga ku mbuga nkoranyambaga ngo ntago abasha kubyaccessinga. Urabivuga wiki oya kuba atabyumva yashira muri translator Google ahita byumva. Ubu ashobora kuba yarabyumvise byose muri satellite ubu zarabikemuye. Biba bikemutse cyane, ushobora no kwandikamo amazina ye yose hariya muri AI bigahita byiromarika bikaza, kandi ibyo uri arabizi nk'umukire, nk'umuntu uzi ubwenge wize ibyo nibyoroshe arabizi. Ibyo gushaka amakuru ku muntu ni ibintu byoroshye, ntabwo biruhanyije, ntibigorana, biba byoroshye cyane rwose. None se umuntu wumva ko ukeneye inama yawe wagira Vestina n'umugabo we niye, cyangwa se n'uyu mugabo niba kukurikiye abasha kuba yashyira mu byuma bigatranslatinga, niyihe nama wamugira muri situation imeze itya kuko ari mu gihugu kitari n'iki wabo? Oya bareke kuvuga aby'amabanga y'urugo rwabo, yaba umukobwa yaba umuhungu. Amabanga na ya babiri, ntabwo ari ya batatu. Uwa gatatu agufasha kuyakwirakwiza no kugusenyera urwawe, akavaho akazana n'umuhoro akagutiza ugasenya. Bityo rero ineza y'umuntu niyo imutera gukundwa. Nimba yaramutoranyije mu mamiliyoni, akaba ari we wasohorotse mu mamiliyoni y'abanyarwanda n'abanya East Africa n'abahihe, agaturuka West Africa akamugira icyizere, akamugira ubuntu, akamutoranya no ku isi yose, ashingiye ku mugabane wa Afurika, yahita bugufi akabana n'umuntu we akiri kare, ahubwo kandi bakabana bakibanira. Ibisigaye byose barababesha. Urugo yukirugeramo umwaka wa mbere uhura n'ibigeragezo, amezi ya mbere uhura n'ibigeragezo, imyaka 2 uhura n'ibigeragezo, wabyara umwana wa mbere uhura n'ibigeragezo, n'umwana wa kabiri uhura n'ibigeragezo, uwa gatatu biba bitandukanye na babandi ba mbere, bitangira gukendera ku mwana wa kane, n'uwa gatanu, n'uwa gatandatu, n'uwa karindwi. Naho ibyo bigira bajya mu ngo bagira ngo ni website n'imbuga ngari yo gusura, bacire hasi birarura, biraremereye. Vestina wamubwiye ngo acire birarura? Ntabwo ari byo, buba ku rugo murebe mugenera ubutumwa arimo arakureba, mubwire. Nanjye ndi kuri satellite ndi kubabwira nyine babyumve, kugira ngo bashobore kubaka urugo
bahagararire n'u Rwanda n'abanyarwanda na East Africa na Africa no ku isi yose. Mva kandi ugiye kunkorera Vestina muvuge mu izina umugenera ubutumwa ako kantu uvuga ni nako turi bubanze niba umunamubwira uticira birarura nabyo bishyiremo. Oya Vestina afate neza umugabo we nawe azamufata neza. Imana yabahuje ntiyibeshe ku buryo bashaka kuyikosora immediate rakano kanya mu minsi 90. Ibyo ntibibaho. N'abasaza n'abakecuru azabegere abo hakuno n'abahakurya n'abakure zubakwa zite. Kubaka urugo s'ubukerarugendo ikigo cy'ubukerarugendo ni ishuri kaminuza. Bityo rero uhura nibikomeye. Ibyo bikomeye rero nibyo bigukomeza n'urugo rwawe rukazakomera mu nyuma n'abana wababyara mubabyaranye n'abakazakomera barakomezwe n'inkomezi yagukomeza. Naho ibisigaye byose barababesha kuko nasenya urugo akajya gushaka uwa kabiri akajya gushaka uwa gatatu azarinda amaringo zose zo kwisi atarabona ugendana n'ibyifuzo bye ugendana nuko abishaka ntibibaho. Ushaka kubaka nka nyina maringo ku isi yose. Birumvikana. Noneho rero mbere yuko tujya ku kindi gitekerezo hari akandi kantu nshaka kubwiraho k'inkuru imaze igihe turendenga nubwo irimo iragenda nyine ikendera. Umushuti wawe Pastor Claude ejo mu myaka ishize yigeze kujya agaragara hari umuntu wigeze gupfa w'umuhanzikazi witwa Gogo cyangwa se Gororioza. Bari ahantu Pastor Claude atanga ikiganiro ku binyamakuru bamubwira nyine ko hari bagiye kumushyingura ahantu ngo bita hariya ku Muyumbu. Arababwira ati se ku Muyumbu nitujyayo essence iri buhagendere izi views tuzakuramo zizaba zivuyemo essence twatanze. Uri kumva? Noneho nyuma Claude ari na pasita abirebera mu rwego rw'agaciro k'inyungu y'amaviews. Kandi bari guherekeza umuntu barimo guherekeza umubiri cyangwa se umurambo bwa nyuma. Noneho nyuma yaho akimara kuvuga ibyo bintu biratrendinga aza gupfusha se wabo. Nako yapfushije umuntu ubana na nyina ngire ngo wabanaga na nyina ari uyitaga se ndumva ariko bimeze nimba atari se wabo. Noneho ahitagaragara ari ku mbuga nkoranyambaga asaba abantu bufasha ababwira ko yego ati nyine ashaka ko nyine ngo bamufasha basaba ubufasha ngo nyine ngafite ibibazo ngo byo gushyinguza uwo mu papa we. Abantu bamuvugaho arangije nanone aragaruka ku mbuga nkoranyambaga aravuga ati abantu bose bamvuze nabi baragapfa. Uri kumva? Ibyo bintu byose kuba we yumva ko yapfusha agaza gutabaza bakamutabara banatuje ariko abandi bapfusha akababarira muri views warabivuga wiki? Yaba ari materialistic akunda ibintu aho gukunda abantu. Isundi Pastor Claude yumukurikira yaje hano dukorana ibiganiro mbona gigaza ari nkeya n'ibiro by'ubwenge. Isi iranyandikira barampamagara amatelefone agera ku 5,700 n'amamesaje agera kuri 400. Barambwira uwo muntu ko tubona gigaze zitarizo. Nyuma nanjye nagerageje kumukansoringa mugira inama hano ndamubwira ibi bintu za kuvugira muri headquarters z'abaruda ntibihavugirwa. Yavugaga ibiki? Yavugaga bitahavugirwa. Yubundi yubona Pastor Claude umubona utewe nkawe nka barafinda nk'umuntu w'intiti umuntu uzubwenge umuntu wagerageje kugenda mu bihugu bigiye bitandukanye. Naramubonye ariko narabimubwiye hano iminsi asigaranye niyo mike ku isi. Bitewe n'imico n'imyifatire yiwe. Buretse unteye ubwoba Pastor Claude iminsi asigaranye ku isi nabumbuye page mbona ari mike ku isi. Warabumbuye uramubura? Kandi ngewe mbumbuye umuntu nkamubwira wowe ibyo wivurugutamo byihoretsera hasi birarura ture hasi biraremereye uri kwiteranya na rubanda kandi iyi suru umusitsi uru ni umugenzi ntiyabifata nk'iterabwoba. Oya mbwo se naba hari ikibazo se mfitanye nawe. Oya ngiyo nkubwiye ikintu ubahiriza icyo. Iyo nkubwiye ikintu ngo wowe ujye witwara neza wirinde unitwararike
ukajya ujya hariya ngo uhubuke ucumuzwe n'akamanyu k'umutima. Abantu bo kuri iyi si waravutse urabasanga, hari abo wasanze baratambutse, hari abavutse we waraje, bose ntibakiriho, bamwe barahari, abandi uzabasiga. Muravuga ibintu bikakaye. Abandi uzabasiga, abandi bagenda bagusiga, nawe uzajya mu isiganwa ubasige ugende. Rero wicumuzwa n'akamanyu k'umutima ku bana, nk'ukuza akaba yasenya akarabo k'Imana. Ntabwo ari byo Barafi. Wowe menya ibyawe n'undi amenya ibye, mwese mubeho. Ariko bumbuye akantu kanteye ubwoba, aka kantu ndagira ngo n'abantu bakotinga rwose tutuntu mujye mudusirikiriza kugira ngo n'uwihana yihane. None Pastor Claude kutubwiye kubumbuye paje ukamubura, yakora iki kugira ngo agaruke mu murongo? Ibyo ni Imana yonyine yakemura icyo. Yarangije kurenga nta gisubizo cyo kuri gihare. Rega nge iyo mbabwiye ibintu no kuvuga mu bitabo by'amateka we, iyo mbumbuye page nagiye mbumbura ubwo yarari hariya mureba mu gahanga ibimuranga, nabonye ko yigeze mu bitabo by'amateka kuburana n'uwamuzanye kuri iyi si, amara imyaka atamubona. Imana ikora ibitangaza, yongera kubahuza mu buryo buri coincidentally, mu buryo bwa coincidence buhuriranye, ariko atarazi ko azongera kubabona, nabo batazi ko bazongera kumubona. Urumva rero ibyo byose iyo uhuze amakuru n'amateka y'umuntu, yo murebye nkabumbura page nkamusoma memory card ze, nkamwira wowe tega amatwi iyi nama nkugira, wowe uzirinde gutuka umuntu, uzirinde kuzengereza abantu cyangwa kubatesha agaciro, guharabika no gutukana no gukoresha imbaraga. Ibibaraga ntibikora, hakora ikiro cy'ubwenge na giga z'ubwenge. Gutukana amagambo, ushaka gukoresha inkota y'ijambo, undi akazakoresha inkota y'isengesho. None yagusengera akagusabira ibihano ku Mana, Imana ikabidawunirodinga ikabigupasa, kandi wari umukozi w'Imana. Imana nibaga nta kinyibaga nta santima, kandi Imana ishobora gukoresha umuntu utanasenga utagira n'idini, akagusabira ibihano ku Mana uri pastor, kandi bikagushikaho bitewe nuko ugenda umutesha agaciro, kandi watagutesha agaciro yakubaha. Bityo rero bisaba kubahana kuri iyi si, kuyibaho rero n'ubufinda. Mu minsi ishize rero nanone tugana no ku musozo, hari umumama navuga ko umufiyemeri, ngire ngo nta mugabo agira, yagaragaye ku mbuga nkoranyambaga arimo aravuga ngo ni indaya ya Yesu, ngo Yesu ngo yamutereye inda mu kibaya, ngo nyine yavuze ibintu byinshi cyane. Abantu baramuhagurukana bati waba indaya Yesu gute, bati Yesu yaguteye inda gute katigeze arongora, Yesu ko yarinze ava ku isi ajya asubira mu ijuru akiri imanzi, bite ndumva nibyo ari nkaho baganaga, ari nkabyo bamubwiraga ko Yesu yasubiye mu ijuru akiri imanzi. Uwo muntu wavuze ko ari indaya ya Yesu nawe ko yavuzwe cyane, ushobora kuba wenda utabikurikira kuko wibera muri politike, ariko ibyo byo wabyanzura gute ko umuntu ngo yatewe inda na Yesu, ngayimuterera no mu kibaya ngo ku gasozi? Afite umugabo se yashatseho? Ntabyo nzi. Ubwo ni ukuvuga uwo muntu kuba yakoresha iyo tekinike mu iyobokamana ni giga ziri hejuru, ahubwo zirenze abamutega yombi, kuko Yesu ni umugabo w'abapfakazi n'imfubyi n'abakene. Bityo rero bitewe n'ibibazo byamuranze yanyuzemo, n'ibibazo n'ibisubizo atwita, ashaka kuba atwita ibibazo byinshi. Umugabo rero wo kubimukiza, umutura imitwaro imuremereye ari Yesu. Bagezeza aya magingo rero akihumeka agitera igeri, ubwo ahakesha Yesu. Reka mbaze nkubaze, bitewe n'ubuzima umugore w'umuntu, umugore wawe saba ari umugore hari ubwo aba ari indaya? None rero uwo mugore niba wenda tuvuga umugore wawe yakwita indaya yese? Byashoboka, biterwa n'uburyo ashatse
kubigoragozamo kubivuga bashatse yabivuga kuri indaya bwa muntu ariko kuri Yesu subwo urumva bifite definition nta kibazo nabyo kandi Yesu atarigeze yarongora nibyo rero nukuvuga ubwo sejo nejo bundi navuga ko bari bakundanye yamusabye yanakoye Yesu agapfa ari ingaragu kuri ubwo nawe bazamutera amabuye ko bavuze ko Yesu ari umugabo w'abapfakazi n'abakecuru ibyo ndabyemererega ibyo ndabyumva kwibyo babyakire nibindi bazabyakire akuburaya se iyo atavuga ngo ndindaye iyo avuga ngo ni umugore wenda wa Yesu akareka kuvuga ngo ndindaye ya Yesu yashaka n'Imana ikoresha umuntu kugira ngo atambutse ubutumwa busasagare ku isi yose nkuko naze ndikoroza mvuga ndi umuruda mukuru nta muntu ushobora kuza ngo abivebe ngo abitindeho oya nukuvuga nawe nukuvuga buriya nibwo buryo buri muntu agira inyogo ye muri iyi si mwijambo buri muntu agira uburyo bwe bityo rero nukuvuga nimba avuze kandi ari umuntu ubona mukuru atari umwana atari ururu rw'urugomo keretse nimbara ari izi ngimbi n'abangavu bapfa bivugira ibintu ariko numba ubona ari umuntu ukuze uzi ubwenge ureba gusa ukitsusekera ukabiha amaso ukabiha igihe arakoze cyane ndumva tutakwizimba mu magambo twasoza ikiganiro twagisoza tukagisozana keretse nimba hari ikindi kibazo kitagendanye n'ibyo watsindagiza ndumva twasoza kubera ko ibyo nari nateguye kukubaza byari ibyo abantu nabo bafite uko babyumvise bafite nuko babisesenguye buri muntu asesengura uko abyumva bazabinyuruzamo akayunguruzo nabo bakareba ibikwiye bagakurikiza ibyo nabo bakafatiraho nabo bagashiraho akabo rakoze murakoze twakoranye nanjye kambashimire nabo bantu badusuhuriza ariko mbambasuhuza muri online naho ngaho birumvikana mba ndi gukurikira abantu bose kuri X no kuri LinkedIn no kuri TikTok no kuri Instagram no kuri YouTube hanyuma TikTok barabasuza no kuri Facebook hose mba ndi kubireba ibintu byabo kuri Google hose nkareba abaturage bose hari ubukene n'inzara ibiciro byiyongera nukuvuga urabona iyo bihuye n'abashomeri benshi mu Rwanda babinzahari inzu zikodeshwa menshi kandi ntizubakwa hubakwa iz'abakire zihenze kandi abakene nibo benshi babaye cyo ni kibazo ni cyorezo bityo rero abaturage benshi ntibagira amazu yo gukodesha agendanye n'amikoro yabo kuko benshi n'abakene n'abashomeri urumva aho icyo ni kibazo giteye inkeke reka tugushimire dushimire na Japhet wabe kubanga bw'ibyo nanjye kanshimira abanyarwanda abanya East Africans n'abanyafrika n'ikiremwa muntu ku isi yose amahoro n'urukundo biganza yego namwe mwese rero Imana barinde nge nari Karabo k'Imana ibindi nakagaruka tuzasubira mwakoze kureba ikiganiro twakoranye twese